bahoze ari abazunguzayi bibumbiye muri koperative Femme Active mu karere ka Rubavu, umurenge wa Gisenyi, bishyize hamwe bagamije guca akavuyo mu mujyi wa Gisenyi. Bakoze igisa nk'imyigaragambyo nyuma y'uko ubuyobozi bw'umurenge wa Gisenyi bubirukanye aho bari basanzwe bacururiza imbuto hazwi nko kwa Rujende, bukabasaba kujya gucururiza mu isoko rya Majengo kimwe n'irya Rugerero, ibyo bo badakozwa bakavuga ko nta bushobozi babifitiye. Aba bagore ubu bakaba basubiye mu bucuruzi bwo mu muhanda buzwi nko kuzunguza, bavuga ko birukanwe mu buryo bwabatunguye, ngo kandi bari bagifitanye amasezerano na nyiri ikibanza bakoreragamo, bityo bakavuga ko ubuyobozi bw'umurenge wa Gisenyi bwanabateje igihombo. Bamwe muri aba bagore baravuga ko kwamburwa aka gasoko byateje akajagari mu mujyi wa Gisenyi, kuko bahise bafata icyemezo cyo kujya gukorera imbere y'amaduka kimwe n'uruhande rwaho bakoreraga, yewe nta n'ubwirinzi bwa COVID-19 kuko badafite icyicaro kimwe cyabafasha kwirinda nk'uko bari basanzwe muri aka gasoko bambuwe. Aba bagore bagashinja kandi uwari wabakodesheje aho bakorera kubirukana ku nyungu ze bwite, kandi bagifitanye amasezerano bakavuga ko ngo ashaka ko bagaruka bagakodesha buri umwe atari koperative yabo ikodesheje. Hari abavuga ko kandi bagiye kubona bakabona ubuyobozi bw'umurenge wa Gisenyi buje kubasezerera muri ako gasoko bakoreragamo, bavuga ko bugiye kubohereza muri Majengo no ku Rugerero, ariko ngo naho ntibwigeze buhabohereza. Ibi bakavuga ko biri guteza ikibazo aho kugikemura. Ni mu gihe ubuyobozi bwo buvuga ko bwasabye kujya gucururiza ku masoko yegereye umujyi wa Gisenyi, kuko ngo aho bakoreraga byari by'agateganyo, ahantu bo bavuga ko ari mu byaro nta mukiriya w'imbuto babonaga, ariko kandi bamwe bakavuga ko batafitiye igishoro. Jamil Umumararungu, umwe mu bagize koperative ya Femme Active, akaba n'umwe mu bacururizaga muri ririya soko ryo kwa Rujende, yabwiye umubavu ko umurenge wabasezereye aho bakoreraga, ubabwira ko hari ibibazo batumvikanye na nyiraho bakoreraga, bityo ko bagiye kubashakira aho bakorera. Iyi soko ryacu risanzwe twarishyizweho na Femme Active. Femme Active niyo yafashe abazunguzayi bakoreraga mu muhanda, bavanamo, ifata inisiyative yo kubishyurira igipangu bijya gukoreramo. Twari tumaze igihe ariho dukorera. Noneho igihe cyarageze ntabwo twese twamenya ibibazo bagiranye na nyiri igipangu, hanyuma tubona umurenge uraje uradusezereye. Ubwo rero umurenge wababwiye ko uberekeje he? Umurenge baratubwiye ngo batujyanye ngo ku Majengo ngo no mu Rugerero, usibye kuba barafashe liste bakadusoma, naho ngaho ubwaho ntabwo bigeze bahatwerekeza. None se uwo mwakodeshagaho we yababwiraga ko hari ikihe kibazo kirimo hagati yanyu nawe cyangwa n'ubuyobozi? Mu by'ukuri twebwe uwo dukodesha njyewe nkanjye Jamil sinanamuzi. Icyo nari nicayeho ni uko njyewe nari mfite abamama baratwitangiye barabidufasha, gusa nabo mu kudusezerera, mu kuba badusezerewe batubwiye ko hari ibibazo batumvikanyeho na nyiri urwo rupangu, badusezeranya ko barimo badushakira ahandi hantu. Ubu muri gukorera he noneho sasa? Rero ngo ko mwateza akaza ka turi mu muhanda, turi kurwana na polisi, bamwe bicaye ku irembo naho twakoreraga, polisi iraza ikatwirukankana yagenda tukicara tugacuruza, abandi banyanyagiye ahandi hatandukanye. Kuki mutahise muvuga muti ubwo bari kudushakira ahandi reka tugende tube twicaye se aho kugira ngo banadufunge, noneho dutegereze ko badushakira aho tuba dukoreye? Mu by'ukuri ntabwo twabimenye twebwe, nimba umurenge yaravuze ngo tugende aho ku Majengo no ku Rugerero, ntabwo dufite ubushobozi bwo kuhajya mu by'ukuri. Aho ni isoko ryubatse se? Ngo ni amasoko yubatse ari ngo mu Rugerero no ku Majengo. Kuki mutajyayo? Nta bushobozi tubifitiye. Kujya kwicara mu isoko bisaba ko ufite igishoro, kandi noneho twebwe hari n'umuntu uzinduka afite 200 cyangwa 300 afite 500 akabeze ngo ari bujye kuranguramo utunanasi atwungukaho senyise cyangwa 1000 ararirayo ngayo. Hari n'igihe tuje mu mujyi nta n'igiceri ufite, ukagenda ukareba nyirimari ukamubwira uti nimari ngenda gucuruza, nimara gucuruza ndayakuzanira. Ubwo nibwo buzima tweze tubayeho. None se ubwo batujyana ku Majengo tukamara yiwe? None se mwagerageje kubaza no kuvugana hagati yanyu mwumva ko ari inde ubiri inyuma ku ikibazo cyaba kibirimo, ari inde waba mbese warabirukanye hariya?
twebwe ikibazo twumvise nuko famatize hari amasezerano basitanye na nyir'urupangu none nyir'urupangu akaba yarayahagaritse ntago tubizi ntituzi amasezerano ngo kubiye n'iki nta nubwo tuzi icyo bapfuye none muri gusaba iki si ubuyobozi bw'irubavu bwabo bw'uwo murenge umurenge wa Gisenyi mu wenda mubarizwamo uretse n'akarere wenda ubuyobozi bw'umurenge wa Gisenyi kuko nabwo bwabikemura niki muri gusaba ubuyobozi kwebwe icyo twasaba ubuyobozi ni uko badufashe kamatize nk'uko ariyo yadushyize aho hantu bemererwe n'ubundi bongere badushakira ahandi nimba babyemera badushakira ahandi hantu bongere twicare kuko muri gupangu we afite izo nyungu ashaka kutubyazamo kandi mu by'ukuri abo bamama bo baratwitangiye batujyanye mu muhanda batanga ibyabo yicara mu isoko icyo dusaba rero ni uko badufasha tukabasha kongera gukorana nabo kuko bigaragara ko hari uburyo batwitangiyemo wenda igihe cyazagera tukabona igishoro tukajya natwe mu byacu kuko bari bamutwijeje ko bazadufasha gukora koperative hanyuma tukaba twakwigira natwe tukagira icyo tugeraho abo bari babitangiye bakaba bahakodeshereza ni bande babikoze mu buhe buryo ni abamama bagize ishyirahamwe ryitwa famasiye babidufashamo n'ubundi tukongera tukibumbira hamwe kuko ibyo bari kudukorera mu muhanda n'ubundi ni ukutwirukankana ubu se muri kubikora ni wenda muri kubona uburyo munirinda icyorezo ntago biri mu kajagari nyine ku buryo byatuma bamwe banandura covid 19 birumvikana iyo umuntu ahangayitse aha hari rimwe ahangayitse hari n'ibindi yihorera ubwo rero urumva imbogamizi ziri mu muhanda hari igihe ugira utya tukabona nk'imodoka iyo tubonye imodoka bisaba ko twese twirukira kuri iyo modoka kugana nyirayo ubwo rero niba turukiye ahantu hamwe ntabwo dufite ubwirinzi turegerana kandi ntabwo wakwihanganira kubona amafaranga gucika muri irindi cyorezo udupfukamunwa twambaye n'izindi ngamba turazigerageza twicaye turabibasha ariko noneho mu muhanda birumvikana ko ibyo bintu bitashoboka Perezidante wa Farm Active washyize hamwe aba bagore mu rwego rwo guca akavuyo mu mujyi wa Gisenyi yabwiye umubavu ko aha hantu bakoreraga bahakodesheje mu 2018 ndetse bakagirana amasezerano na nyiraho yari kuzarangira mu kwa gatandatu 2021 ariko ngo yabirukanye ku mbaraga ariko nta nubwo simpamya ko ari ubuyobozi bwa Gasenyi kuko ufite twafashe abadamu bagenzi bacu bareba ukuntu badagaye hanze bangiriza umujyi bateye ibishishwa by'imineke hanze babajyana muri patagare tubiganiraho na bagenzi banjye badufata gahunda tubigeza ku buyobozi bagasaba tuti bari abadamu tubashakiye ahantu bajya ubuyobozi bwo mu kagari burabitwemera tuye mu murenge ndetse n'akarere karabizi abadamu tubakodeshereza ahantu barahajya mwahakodesheje nka 2018 tugirana kontra na nyiraho kontra yacu yagombaga kuzarangira mu kwa gatandatu tariki 10/6/2021 umwaka utaha ariko nyiri parcelle yadukuyemo by force atubwira yuko yabanje kutubwira yuko ashaka gukomezanya n'abo badamu turavuga se ni gute ushaka gukomezanya n'abadamu ariko twabashyizemo niye motifu igaragaza yuko gufata amasezerano ko tutananiwe kukwishyura ni iyihe mpamvu none se bivuze ngo mwarimu yari akibarimo amafaranga ariko kuko igihe mwasezeranye cyari kitaragera igihe twasezeranye kontra dufitanye igomba kurangira icyo gihe yari nibura se yari yabashubije oya ni amafaranga tugomba kutumwishyura buri kwezi ariko tuba twaramwishyuye kugeza mu kwezi kwa 8 urumva twamwishyuye neza 3 ya mbere ubundi bikaba ari ngombwa ukwezi bivuze ngo rero aho byari bigeze nta bisa nk'aho nta yandi masezerano mwari mufitanye ya masezerano turayafitanye amasezerano aracyabara kuko niba uvuze ngo ugiranye umuntu amasezerano ni imyaka 3 ugahe igihe muhereye ariko umwishyura buri kwezi
mwishyura buri kwezi. So igihe rero igihe ubwo we numva ko igihe cyageze nyine akavuga ati wenda noneho reka tubisese amasezerano agarukira ha. Niko yari. Awe rero none bwashatse ko dusese amasezerano. Eh mwabi yaba yarabatumiye se nkawe kuri presidente mubiganiraho mubifataho icyemezo hamwe. Ya yaravuze ngo akeneye parcelle ye. Tubemo cyangwa niba tudashaka aritabaza izindi nzego akeneye parcelle ye. Mukumva se hari uwaba biri inyuma icyo cyemezo cyaje gite ko kimeze nk'icyaje kibaguyeho. Nta muntu waba ubiri inyuma. Dutekereza ko ari nyiracyo ari nyiri parcelle we ushaka inyungu ze bwishyu. Niko tubibona. Ariko n'ubundi muramwishyura izindi nyungu yaba ashaka ni izihe subwo? Ni ukuvuga ngo niba twamwishyuraga we ubwo yashakaga gukoreramo we yashakaga gukoreramo agakomezanya n'abadamu bakajya bamwishyura uko yatari kubyishyura ubundi ni nayo ntandaro y'ibintu byose. Donc ashaka ko buri muntu azajya amwikodesherezaho kuba koperative. Yes. None ubu muri gukorera hese ko muri ibi bihe wenda binasaba urumva nyine niba umuntu abavuze ngo nimumvire mu nzu ugomba kuvamo ariko wenda twasuri muri porosedure zo kwitabaza n'ubuyobozi bundi bari n'impamvu twazujyamo kuko ntibageranye umuntu amasezerano ntabwo agomba kugukura mu nzu uko yishakiye hari amategeko agomba kugenderwaho kuva kuko hari amasezerano rero abadamu ubuyobozi bwari bwababwiye yuko urumva abadamu nabo ntabwo ari abacu gusa nubwo twagize initiative ubuyobozi bufiteho uruhare cyane kuturusha deye bo babasabye rero kujya Majengo no kujya Mbuga ngaha kujya Rugerero. Abadamu rero ati rwose Majengo ntaho twajya nta muntu wajya tugurira Rugerero umuntu ntabwo yabasha kucuruza n'imbuto atahubwo mugire icyo mudufasha twebwe nka famagitive rero n'ubundi twatangiranye nayo ibyaye umwana uramutsuka ageze igihe cyo gusuka twebwe twari twavuze yuko dushakiye turi gushakisha ahandi hantu ho kubakira nabo ubwabo twarababwiye mubonye aho mwabona hari habakwiriye mwatubwire twe tukaza kutwishyura mugasubiramo mugakora. Muri iki gihe noneho ubu ko wenda byabaguyeho hari n'abafite ibicuruzwa bari kubicururiza biri kuvuga ko muri kujya imbere y'amaduka mbese byateje akajagari mu mujyi wa Gisenyi. Bari hanze bari gucururiza hanze nk'abandi bose bari basanzwe. Ubwo se ubuyobozi inzego z'umutekano ntago ziri kubafata zikaba bamwe banafungwa? Icyo gufungwa cyo ntago nkizi. Ntago nkizi. Bamwe bari gucururiza hanze nyine imbere y'umuryango. Ntago mbihagazeho ntago nkizi. Mbonone ubuyobozi mwarabwegereye se bubabwira ko ari iki buri kubugiye kubafasha kuko ndumva urumva byateje akajagari mu mujyi kandi ubuyobozi ntibwabirebera bwababwiye ko buri bugiye gukora iki? Twavuganye na visi meya Atoke biri mu nshingano ze atubwira ko nitunababonera hano ko twari yiyemeje gukorana nabo tutagomba kubareka n'ubundi nubwo nyiri parcelle tuvanyemo tugomba kubashakira n'ahandi. Ubwo rero hari aho twari turi gutagetinga nuko atari kuboneka ari mu maserivisi y'amashuri baduha appointment mu cyumweru gitaha. Hari abavugaga ko ariko ubuyobozi bw'umurenge wa Gisenyi bubiri inyuma. Ntabwo icyo nagihagararaho kuko ubuyobozi bwo bugomba gufasha abaturage babo bwababwiye bazanye amalisite wenda icyo navuga ni uko butabagejeho bwakagombaga bwabateguriye ariko ibyo ari byose ndumva bwaba bwateye intambwe yo kuvuga niba tutarabona ahandi ho kubashyira baba bagiye muri ayo masoko. Ubundi se mwari mwatangiye kuhakorera ryari? Mwari muhamaze igihe kingana iki? Muri abagore bangana bamaze imyaka ibiri hasigaye undi mwaka mu masezerano twagiranye na nyiri parcelle. Twashatse kumenya icyo ubuyobozi buvuga kuri iki kibazo cyangwa uri kugikoraho ngo aba bagore babone aho kongera gukorera bave mu kajagari ku murongo wa telefone igendanwa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisenyi Uwimana Vedaste atubwira ko aho aba bagore bakoreraga byari by'agateganyo kuko bari bacyubaka amasoko bityo ubu amasoko yabonetse bagomba kwimukiramo ndetse ko n'abavuga ko nta gishoro
bafite nta byazi yageze ati nabo byo kwa kuna gishobora bafite bavuga n'izi eh ariko kandi aho ngaho bahagiye ari byagateganya twari twabuze ko tubyenze yari aho barakinda tuburuka tugura hari tubashira eh hanyuma umuryango w'abagira neza bara kwa kodeshereza aho ngaho kandi muri twubaka amasoko amasoko amaze kuzura amasoko amaze kuzura tu twabinywanye tubajyana aho amasoko twayuba bo nyine bavuga ko ngo ubushobozi ngo bafite ngo ntago ngo wende ngo ntabwo iryo soko bafite ubushobozi bwo kurikoreramo bamwe bakanavuga ko ngo ibyo bacuruza ngo nta n'umukiriya bahabona ni bwo busobanuro batanga kubera kandi n'abandi bashuza bamwe nabo bafite abakiriya ibyo ngibyo mu isoko se ni iki wajyanamo ikigurwe wagishyira mu muhanda kikagurwa hari abadamu bacuruza imboga n'imbuto isoko rya Magingo naryo ricuruza harimo abandi bacuruza imboga n'imbuto isoko rya Rugerero naho barimo urumva hari produit hari ikintu wacuruza kikagurwa ariko kiri mu muhanda gusa kereka kitemewe ahari none ko wumva se urumva ntago bari kwemera kujya aho ngaho bari mu muhanda basubiye mu muhanda kandi nimo bahoze none ubwo nk'ubuyobozi muri nyine muri kubikemura bite kugira ngo ako kajagari kabo kongere karangire cyane ko n'ubundi bari bishyize hamwe mu kurwanya ako kajagari nabo twavuga ko abari mu isoko aribo bagiye mu muhanda abazunguzayi nta hantu bataba mu mijyi yose atanga gutera imbere abona ko abazunguzayi ni gahunda zisanzwe zo kubarwanya ntabwo rero no gutangiraho ni gahunda zisanzwe zikorwa murababwira icyo abo ngabo by'umwihariko abo nyirizina Farm Active ni ikihe cyizere mwabaha nyine nibura bakumva ko niba bajya aho ngaho cyangwa se hari ikindi mugiye kubafasha nk'ubuyobozi cya mbere ni uko twaganiriye nabo igihe kirekire hanyuma ikindi bivuze ko hari adafite ubushobozi ntegere ubuyobozi amasoko bakoreramo asanzwe agira imisoro agira ipatante n'iki ubundi bacuruzaga ntabyo bagira ntegere ubuyobozi ufite ubushobozi buciye yegera ubuyobozi tukamufasha hari gahunda cyane ko gufasha abatishoboye ariko nyine umuntu yavuye mu muhanda kandi n'abandi barimo ni abaturage bagenzi babo nta kimwe babarusha ariko bagaragaza ko afite imbogamizi y'umusoro hari tuganiraho hari periode de grace abantu bashobora gutanga ukuvuga umuntu ameza angahe akora hanyuma ubuzima bukiyimbere akabona ashaka tukabona igishoro ntabwo ari iyo gahunda itangiriyeho ni gahunda isanzwe abo bari baduha amakuru bumvikanisha ko nyiri pariseri ariwe wabirukanyemo ukumva ko bisa nk'aho bongeye kumvikana bakomeza kuhakorera oya ntabwo bishoboka kuko we ntabwo ari cyo hagenewe bazombi impamvu bahagiye ni uko tutari dufite ahandi ho kubashyira niba rero habonetse barajyaho nyine twashyizeho kandi irimo n'abandi bantu